uyu munsi turiga ku mbaraga zo kubabarira kuko nizo dufite muri topic imbaraga zo kubabarira kuko ku musaraba wa Yesu niho tubona izo mbaraga impamvu zo ngiye kuzitindaho cyane ni inyigisho nanone abantu badakunze gutindaho kuko zo zikora mu buzima bwa buri munsi bwa buri gihe kuko ariko no mu buzima bwa buri munsi ni inyigisho dukeneye kumva ni inyigisho dukeneye kugenderamo kuko buri munsi turakomereka buri munsi tubona abantu baturakaza buri munsi tubona abantu badukorera nabi buri munsi tubona abantu baduhemukira buri munsi tubona abantu batubeshyera buri munsi ibyo ari byose ntabwo umunsi ushobora kwira utabonye ikintu kigukora mu bwonko nkuko abajene bavuga muri kino gihe niyo utwaye imodoka mu muhanda kera najyaga ngenda ntuka abashoferi babi abantu batwara imodoka bagatwara nabi kagenda kubyiga nkagira ubushobozi nk'aba bashinzi ariko bukeye umwuka aramwira bose uzajya ugenda utukana wabaye umupagani gutwara imodoka bigiye kugira umupagani ndabyihana rero nsigaye mbona umuntu yihuta abyigana nkamureka agacaho nkamubabarira uzi impamvu ashobora kuba yihuta wenda yagize ikibazo ashobora kuba natita nihuta ariko ateye kuko burya abantu bateye nabi abantu bari difficult abantu bagorana babaho pe hari abantu wagira ngo batumwe kuvuga nabi ukajya mu iduka ugiye kugura ikintu ugiye kukiguraho ugasanga aravuga nabi uyu muntu nibura ntazi no kubwira abakiriya neza akavuga nabi noneho Imana ikakubwira ngo wowe wirinde ntuzamere nk'ubu nakubwira nabi ntibizakwicira umunsi nibyo tugiye kwiga uyu munsi ndagira ngo tubanze dusome mu ijambo ry'Imana muri Luka 23 aho twasomye ejo Luka 23 turava ku murongo wa 33 ntabwo dusome igice cyose tugeze kwa 38 haravuga ngo nuko bageze ahitwa Inyabihanga bamubambanaho nabo bakome umwe iburyo bwe n'undi bumoso Yesu aravuga ati data ubababarire kuko batazi icyo bakora bagabana imyenda ye barayifindira abantu baragarara bareba abatware nabo baramukoba cyane bati yakijije abandi ngaho nawe niyikize niba ari we Kristo watoranijwe n'Imana abasirikare nabo baramushinyagurira bamwegereye bamuha inzoga isharira bati niba uri umwami w'Abayuda ikize hejuru ye hari urwandiko rwanditswe ngo uyu ni umwami w'Abayuda haleluya reka twongere dusome ikindi gice dusanga mu itangiriro igice cya 50 tangiriro igice cya 50 turasoma duhereye ku murongo wa 14 tugeze kwa 21 haravuga ngo amaze guhamba se Yosefu asubirana muri Egiputa na bene se n'abandi bose bajyanye nawe kumuhambisha se bene se wa Yosefu babonye ko se yapfuye baravugana bati ahari Yosefu azatwanga atwiture rwose inabi twamugiriye batuma kuri Yosefu bati so atarapfa yaradutegetse ati muzabwire Yosefu ibi ngo arakwinginze babarira bene so igicumuro cyabo n'icyaha cyabo kuko bakugiriye nabi none turakwinginze babarira abagaragu b'Imana ya so igicumuro cyabo Yosefu babimubwiye ararira ndetse bene se baragenda bamwikubita imbere baramubwira bati dore turi abagaragu bawe Yosefu arababwira ati mwitinya mbese ndi mu cyimbo cy'Imana ku bwanyu mwari mushatse kungirira nabi ariko Imana yo yashakaga kubizanisha ibyiza kugira ngo isohoze ibi biriho none ikiza abantu benshi urupfu none mwe gutinya nzajya mbagaburirana n'abana banyu bato arabahumuriza ababwira neza haleluya umva mu bintu bijya bintangaza cyane izi nkuru zombi tumaze gusoma zirantangaza
Iyi nkuru ya Yosefu na bene se ni imwe mu nkuru ubundi wumva zidashoboka. Aba bene se babanje kumwanga, baramwanga gusa, ariko bukeye abagemuriye abashyiriye ibiryo aho bari bamaze igihe baragishishije amatungo ya se, azayoboza azayobagurika aho baboneye, ngo bamubonye aturuka kure baravuga ati nguriya karosa araje mureke tumwice. Arabagemuriye bo bamatuye kumwica, ariko umwe muri baravuga ati ariko kumwica ntacyo biri butwungure, reka ahubwo ibuye rimwe turyicisha inyoni ebyiri, reka tumugurishe n'Abishimayeli bamujyane muri Egiputa tumukuremo kashi kandi tunamwikize. Baraza ngo bageze iruhande baramufata bamuta mu rugobo rurerure rwari ruri aho ngaho ngo rwashizemo amazi, ariko bamwambura ikanzu ye, bivuga ngo bamunazemo wenda yambaye agasengeri cyangwa yambaye agasuvetoma niho harako yari afite. Noneho barategereza baricara barya ibiryo yagemuye wari mu mwobo ategereje kugurishwa. Jyewe njye ntekereza nkavuga ko Yosefu yicaye muri uriya mwobo yumvaga ameze ati, yumva bicaye barimo kurya ari we wikoreye ibiryo akaza bitwaye bakamuhemba kumushyira muri uwo mwobo bategereje kubona Abishimayeli baza ngo bamugurishe. Muragerageza kubyiyumvisha, igihe kiragera ngo Abishimayeli baraza baravuga ati aho harimo umwana ngo bamukuramo, baramugura ajya muri Egiputa. Umucakara batwaraga bamutwaraga bamuziritse iminyururu ngo ataza kubacika, bakamuzirika ku ngamiya cyangwa se ku ndogobe akagenda ayigenda inyuma kugira ngo ataza gucika, ndetse rimwe na rimwe bazirikaga umunyururu mu ijosi bakawuzirika ku ndogobe, undi bakawuzirika ku maboko akagenda inyuma yazo, bikubwira ngo ntiyari yemerewe no kunanirwa kuko ingamiya yagendaga yagombaga kujyana nayo, rimwe na rimwe akagwa ikamukurura. Ndatekereza urugendo rwose, kuko ubundi yubaze niba mwarasomye neza Bibiliya zanyu bavuga ko urugendo rwavaga aho ngaho bari bari kugera muri Egiputa rwatwaraga iminsi nka 11 bamukurura yagurishijwe na bene se. Inzara n'inyota, kuko umucakara baguraga gutyo nta n'impamvu yari irimo kumuha ibiryo byawe n'amazi yawe, ariko kubera ko cyabaga ari igicuruzwa cyawe bashoboraga kugenda bamusomyaho kugira ngo atabapfa. Ntekereza ibitekerezo Yosefu yatekereje kuva iwabo akagera muri Egiputa, agezeyo bamujyana ku isoko, ku isoko ry'abacakara. Umuntu yarazaga kareba kwasamura, kareba amaboko, kareba niba ufite ibigango ushobora kuzakora imirimo y'ingufu akakugura. Ngo ntekereza nanone Yosefu yumva barimo kumugura bamuciririkanya nk'itungo yagurishijwe na bene se. Aragenda ajya kwa Potifari akora akazi. Ikintu kintangaza cyane, Bibiliya iratubwira ngo ageze kwa Potifari ngo ahagirire umugisha akora akazi atitotomba. Ubundi biragoye kugira ngo umuntu nk'uwo nguwo wakorewe ibintu nk'ibyo ngibyo ye kwijima ngo ujye wirirwa uhekenya amenyo. Hanyuma arangije ngo ukuboko k'Uwiteka kubana nawe, ibyo kwa Potifari byose bibona umugisha kubera we, niko Bibiliya itubwira. Ariko mu bwa Potifari nawe ageze aho aramubenguka ariko atari iki gihungu mbona ari ikinyamugisha gicugusa amasafuriya patora akagikunda, ngo atangira kumuhendahenda ngo baryamane. Umva uyu mwana wari kumureba yari kumwita amagorwa, atangira kumuhendahenda akajya amubwira ngo buri munsi akamubwira ati rwose iyo nkurebye urimo gukora imirimo ya hano mu rugo umutima wanjye warimutse, ntukibana n'umugabo wakugiyeho.
umva iyo Yosefu buriye afite karite nyinshi zintangaza iyaba ari umuhungu wo muri ino minsi ntabwo yari kubyira atisha yari kuvuga ati amahirwe nk'aya kubona bene data tuvuka n'abanyanga bakangurisha none mabuja akaba ari wumbengutse aya ni amahirwe avuye ku Uwiteka ariko Yosefu warabiri warabwata harimo umutego wa Satani aramubwira ati madamu umugabo wawe yangiriye neza bene wacu baranyanze ariko umugabo wawe arankunda anshinga ibyo mu rugo rwe byose sinshobora kumuhemukira ngo nkore icyaha nk'icyo imbere y'Imana yanjye muka Potifari aramufata aramubeshyera umva niba hari umunsi Yosefu yagize ibyago ni umunsi wamubeshyera ko yafashe umugore wa Patro wibuke ko Potifari ntabwo yari umusirikare usanzwe njya nkunda kubibabwira nuzajya gutera ibintu by'inzenya n'ibindi by'amahane uzirinde ntuzatera amahane ku mujepe kuko Potifari yari ashinzwe abasirikare barinda farao ku isi yose abasirikare barinda abayobozi ntibakina ibyo bintu byo kuzana ibintu by'ubujagari n'ibindi ntibiba birimo nibwira kandi Potifari we yari afandi mukuru ukuyemo n'umusirikare nk'uwo nguwo utoranywa mu buryo bwihariye n'umusirikare usanzwe afandi usanzwe washatse kumufatira umugore bishobora kuku kutakubera byiza ashobora kuba baramujyanye bamukubise n'imigeri mike mike cyane ko icyo gihe nta n'ubutabera bw'abaga buriho cyane cyane ko yari n'umucakara aba esclave wari ufite n'uburenganzira bwo kumwica ntihazagire n'ukubaza baramukubita bashyira muri gereza ariko ngo agezeyo naho abyitwaramo neza ntiyashinga iryinyo kurindi ntiyijima ngo kuko kuwiteka kubana nawe n'umurinzi wa gereza amushinga amugira kapita w'abanyururu muri gereza hari igihe nsomiye inkuru ya Yosefu ukabona umuntu utangaje ariko buri ya Yosefu impamvu nafashe inkuru ye ndaza kubibabwira namwigiyeho byinshi ushaka kwiga ujye wigira ku birenge byiza hari abantu bigira ku birenge bibi Yosefu namwigiyeho byinshi buriya Yosefu na Yesu barasa ku bintu byinshi urebe Yesu nawe za nkuru zombi nabwiye ngo ndashaka kuzihuza Yesu baramufashe baramubeshyeye baramukubise bamwambitse ubusa buriburi bamumanitse ku giti ahagaze ku giti abo bantu bose bareba nk'uko undi mu kubareba arabitegereza jyewe njye ntekereza Yesu ari ku musaraba abona abantu bose barimo kuvuza induru abantu bose barimo kumukwena akavuga ati uriya si wa mugabo wajyaga aryama ku kidendezi cya Silowamu nabwiye ngo haguruka utware ingobyi yawe nawe yaje kureba uko banyembi kubusa erega ngo abantu bose bari bahagaze hirya barimo kumurebera bashungera aba bantu bose se igihe bari bashonje inshuro zirenze imwe sinatubuye imigati bakayirya uriya sesi yayiro si umukuru w'isinagogi sinazuye umwana we yapfuye n'abandi igihe babaga barwaye yabakijije indwara igihe babaga bashonje yabatuburiye imigati igihe babaga bapfushije yabazuriye ababo barangije bose bahuza ijwi baravuga ngo nabambwe erega na Petero yari yarayamwihakanye ashyiraho agatoki aravuga ati uwo muntu muvuga simuzi nta naho nigeze mpurira nawe ngo Yesu arahindukira aramureba icyakora Petero yagize neza arasohoka ararira ntabwo yabaye igitsire Yuda wabikaga amafaranga y'intumwa niwe wari wamugambaniye abandi cyenda bahoze barahira ngo niyo wajya mu rupfu tuzajyana barirutse baramusiga hasigara umwigisha umwe witwa Yohana niwe wari uhagaze munsi y'umusaraba hanyuma Yesu areba abo bantu bose arangije asenga isengesho rigufi arapfa data ubababarire kuko batazi ibyo bakora abantu babiri basa abantu babiri batangaje ndagira ngo uyu mugoroba tubitekerezeho cyane
kuko nkuko nababwiye aba bantu babiri giye bahinduye ubuzima bwanjye iri sengesho Yesu yasenze ari ku musaraba niryo ryahinduye byose muri ki ariko nimwitegereza muzasanga nubundi Yesu we icyo yakoze no guhuza inyigisho ze no guhuza ubuzima bwe n'inyigisho yigishaga ahantu hose Yesu yigishije iyo yigishaga kugusenga yarangizaga kwigisha akavuga ngo ariko nujya gusenga ukibuka ko mwene so hari icyo mupfa ujye ubanza umubabarire haleluya na wagiye gupfa aravuga ngo ibyo ari byose ibi bintu nabyigishije kenshi reka mbereke ko bishoboka niyo waba ugeze mu bihe bidashoboka kuko najyaga nicara imbere y'umusaraba hari igihe namaze ndaza kubibabwira mu mwanya hari igihe namaze icyumweru cyose nongeraho icya kabiri nongeraho icya gatatu ndimo kurwana n'iri sengesho datu bababarire kuko batazi icyo bakora nkasubira inyuma nkasanga ibyo bamukoreye bari babizi nabariya bene se baya ba Yosefu bari babizi barangije baraza baramubeshya baramubwira ngo data agiye gupfa ngo yaratubwiye ngo tuzakubwire kandi sajya gupfa Yosefu ni wari umuseguye yapfiriye mu biganza bya Yosefu yabibabwiye ryari kubeshya gusa ariko Yesu areba abo bantu aravuga ngo data aba bantu ubababarire abongereraho n'inyoroshya cyaha ngo kuko batazi ibyo bakora kicara ngabwo ntuye ya Yesu bari babizi ibi bintu bari babiteguye banatanze n'amafaranga wa Yahuda barabitegura boshya n'abantu uramvuga ute ko batari babizi bari babizi bwa nta kintu kibi nk'abantu bakugirira nabi babiteguye urakabona bakugirira nabi bagwiririye ariko abantu babanza bakabipanga bakabitegura inama bakayinoza bagategura uko bazabigenza barangiza bakabikora Imana ikakubwira ngo bababarire ntabwo bizoroha murabyumva namwe muri murabyumva nkuko mbyumva cyangwa uko nabyumvaga iyi nyigisho ni imwe mu nyigisho zibanze z'ijambo ry'Imana ariko itoroshye kuyakira kandi ugasanga iteka ryose Yesu yarigishije yarangiza kwigisha akavuga ati rero nujya gusenga reka mbasomera amwe muri ayo magambo tujye mu butumwa bwiza bwa Matayo ibice bitandatu Yesu yaramaze kwigisha abigishwa be isengesho rya data wa twese arababwira ati nimujya gusenga iri sengesho nimurivuga igice cya gatandatu muri Matayo umurongo wa 14 cyangwa tubanze dusome wa 12 kuko no muri iryo sengesho birimo 12 aravuga ngo uduharire imyenda yacu nkuko natwe twayihariye abarimo imyenda yacu cyangwa utubabarira ibyaha byacu nkuko natwe twababariye ababitugirira noneho muri iri sengesho harimo imirongo myinshi ariko agiye kurangiza ashimangira umurongo umwe gusa umurongo wa 14 aravuga ngo kuko nimubabarira abantu ibyaha byabo na so mu ijuru azababarira namwe ariko nimutababarira abantu na so nawe ntazabababarira ibyaha byanyu urumva ko nubikomeye ashyizeho kondisiyo aravuga ngo nujya gusenga ukibuka ko hari umuntu waguhemukiye nujya gusenga ukibuka ko hari umuntu wakwambuye nujya gusenga ukibuka ko hari umuntu wakubeshyeye nujya gusenga ukibuka ko hari umuntu wakuvuze nabi ubanze umubabarire mbasezerere mwitahire kuko ndabizi muri benshi mwicayemo hano harimo abafite abantu benshi avuga ati sinamubabarira niyo yagira gute niba hari ikintu nabonye kigora abantu ujya gusengera umuntu yambabwira hari umuntu nendaga nari umudamu nendaga gusengera kandi ko yari afite ibintu by'amadayimoni nabyumvaga murambitse ikiganza numva Imana irambwira ngo mubwira abanza babarira abantu bamugiriye nabi yambwira ni madamu Imana irambwiye ngo banze wabarira abantu bakugiriye nabi ibi bibone gusohoka arambwira ngo pastor ngorekeraho ngo niba kondisiyo yo gukira kwanjye ari uko mbaza nkababarira aba bantu ngo Imana izabanze inkize nzababarira ari uko nawe yangijije ndamubwira nti nitanga kondisiyo ugomba kumvira ngo yabyihorere twarabyihoreye ubwo nzategereza
kuko hari igihe abantu baba baraguhemukiye ukumva udashobora kubabababarira. Njya nibaza ukuntu Yosefu, wenda Yesu wenda byumva kuko yari Imana, njya nibaza ukuntu Yosefu yababariye bene se bamugurishije, ariko turaza kubona inzira yanyuzemo. Iyo ugendana n'Imana hari igihe Imana igusobanurira, hari ibintu Imana ikwigisha. Yosefu hari ibyo yari yarigiye ku birenge by'Imana. Murebe muri Mariko igice cya 11, Yesu nabwo yari arimo kwigisha ku mbaraga zo gusenga. Mariko igice cya 11 umurongo wa 22, aravuga ngo Yesu arabasubiza ati, mwizere Imana. Ndababwira ukuri yuko umuntu wese wabwira uyu musozi ati, shinguka utabwe mu nyanja, ntashidikanye mu mutima we, yizeye yuko icyo avuze gikorwa yakibona. Nicyo gitumye mbabwira nti, ibyo musaba byose mubishyizeho umutima, mwizere yuko mubihawe kandi muzabibona. Kandi nimuhagarara musenga, hakaba hari umuntu wabagiriye nabi, mumubabarire kugira ngo so mu ijuru nawe abababarire ibyaha byanyu. Ariko nimutababarira abandi, so mu ijuru nawe ntazabababarira ibyaha byanyu. Kera muri za 65, iyo umuntu yatwaraga igare, murabizi uno munsi imodoka hari ibintu badusaba. Iyo abapolisi baguhagaritse ari ubwo bakubwira ngo twereke kizimyamwoto, sibyo? Twereke triangle, twereke carte rose, twereke control technique, sibyo? Hari n'igihe bakubwira ati twereke nijeke. Icyo gihe iyo umuntu yagendaga ku igare, kuko icyo gihe imodoka zo ntitwari tuzizi, abagendaga ku igare wagombaga kufite ibarate ry'igare. Murabyibuka? Ariko se ntawe arimo babyibuka, ntabwo mwari muhari. Ibarate ry'igare ukaba ufite n'ikiraka, ukaba ufite n'urwembe, ufite na sorosiyo. Murabyibuka? Wagombaga kwerekana yuko ufite ikiraka, ufite urwembe rwo gukubisha no gukata na sorosiyo, ariyo super glue. Niba ratari igare ryawe ugaca kuba polisi wembe, waba utabifite bakagufata bakakurya nk'ijana. Ariko icyo nende kubabwira si icyo ngicyo. Iyo shambura yari yawe yatobokaga, bafataga ibuye bakabanza bagakuba shambura yari, bagafata cya kiraka nacyo bakagikuba, warangiza ugahuhaho, warangiza ugafata sorosiyo cyangwa supaguru ugasiga kuri shambura yari, ugahuhaho kugira ngo ise niyumukaho gato, ugasiga no kuri cya kiraka, hanyuma ukomeka ugafata ukamatira bigafata shambura yari yawe, ukongera ugahaga ukajya ku igare ryawe ukagenda. Siko wabigenzaga? Buriya rero ni iby'ubumwe n'ubwiyunge, nuko bikora. Imana irabanza igafata umunyabyaha ikamukuba ku musaraba, akemera ibyaha bye akabyihana, ikamweza n'amaraso ya Yesu, igafata wa wundi wahemukiwe nawe ikamukuba, ikamubwira utumva zana ibi bintu byakubabaje, hanyuma nurangiza Yesu agufashe kubabarira, agukize iki gikomere, yarangiza agasukamo umwuka supaguru ikabafatanya. Aho niho bishobokera honyine, ibindi byose ni uguhomahoma. Turahomahoma, isirahomahoma bigahambuka, igahomahoma ireka, twarahomahoma twarahomahomye. Habyarimana akora kudeta, araza turahomahoma, turirimba ubumwe, amahoro n'amajyambere, dukora animasiyo, twiterera hejuru, tukajya tuvuga umubyeyi w'igihugu, arangira dusiga mu kinogo gisumba icyo yadukuyemo. Duhomahoma kuko abantu ntibigeze bihana, n'abandi ntitwigeze tubabarira, kandi biracyakenewe n'uno munsi. Nta handi, nta yindi nzira tuzabona uretse ku musaraba wa Yesu. Muzabigenzure. Umuntu ukora amafilime w'umunyamerika kazi witwa Helen Whitney
yigeze kuntumira ndi muri Amerika hano muri South Carolina arambira ati ndagufatira itike y'indege uze New York ndashaka kukubaza bisho birashoboka ko umuntu ababarira imana itabigize mu ruhare ayenda turicara turaganira ambwira ubushakashatsi yakoze bihuse arambira ati nabuze umuntu uvugira ijambo ry'imbabazi imana itabigize mu ruhare bibojya bibaho ko wabaye mu Rwanda ukaba uri mu bumwe n'ubwiyunge ukabuzi ibintu by'abantu bababariye hari umuntu wababariye imana itabigize mu ruhare ndabireba ndamubwira hari umugani bakoresha mu cyongereza ngo pull yourself up by the bootstraps ngo ndamubwira ni nko gufata rasezi inkweto yebizo nambaye ntabwo zifite rase ariko pastor Zede ndabona zifite nabandi bashobora kubazigira ni nko gufata rasezi inkweto zawe ukizamura niko byagenda kugira ngo umuntu azababarire imana itabigize mu ruhare ndamubwira ni nk'umuganga wabarwaye umutima agafata ibikoresho bya kiganga akitera ikinya yarangiza akibaga nta wundi umufashije ntabwo bishoboka imbabazi tuvuga ziva hariya ku musaraba na Yosefu kugira ngo ababarire muzabisome neza ari kintu Imana yakoze gikomeye cyane nimusubira inyuma murasanga ko na Yosefu kugira ngo ababarire hajemo ikiganza cy'Uwiteka haleluya kuko Yosefu hari ahantu namaze igihe kirekire nibaza ko uyu muhungu yabigenje ate ngo abone imbaraga zo kubabarira Yesu ataraza yabigenje ate ariko nza gusanga yicaranye n'Imana kuko n'ubundi Imana niyo ibitegura yicaranye n'Imana imukoramo ikintu imukoramo umurimo mujye mu itangiriro igice cya 41 umurongo wa 50 jyewe njye ntangara cyane kuko Yosefu amaze gukomera niho yagaragaje yuko asa na Yesu Yosefu amaze gukomera hari ibintu bibiri aba yarakoze yaba adasa na Yesu icya mbere kuko icyo gihe noneho yari hejuru ya Potifari ergo Potifari yari igiye muri kategori y'umukorera escort kuko umwami yakuyemo impeta aravuga ngo tuzakura hehe undi muntu umeze nk'uyu nguyu umwami yikuramo impeta ye y'ubutware aravuga ati bazancurishiriza iyindi ariko iyingiye ndayikwambitse arangije abwira abandi bose ngo ni mu mutembereza umurwa abantu bose bamenye ko uyu nguyu yazamuwe muri Egiputa yose niwe wa kabiri kuri Farawo na ba Potifari ubwo bagiye munsi yaba ari umuntu ukunda amahane abarwe Potifari ati ubu noneho ibintu ingoma zahinduye imirishyo zana wa mugore wawe agusobanurire neza uko ibintu byagenze ariko ntabyo Yosefu yakoze bene se baje bamusanze muri Egiputa nasaka musangayo yashoboraga kubicaza akavuga ati muzeyi ndagira ngo mbaze nkubwire ibi bigoryi by'abahungu bawe ibyo bankoreye nibo bangurishije muri Egiputa ntibazakubeshya ntabyo yakoze se yari nzapfa ntacyo avuze izo mbaraga yazikuye hehe izo mbaraga zo kubabarira tuzazikura hehe aho yazikuye niho tuzazikura ariko twebwe turushijeho kuko aho atari yakageze twebwe twarahageze hariya ku musaraba twabonye Yesu amanitse ku musaraba asabira imbabazi abamumanitse arangije aravuga ngo mundebereho haleluya niba ushaka kuba umukristo ariko ndaje muhagere muraza kubibona ko abakristo duhamagarirwa gusa na Yesu abantu bazaguhemukira abantu bazakubeshyera abantu bazakwambura abantu bazagukorera ibi na biriya hari n'abatazagukorera ibyo bagombaga kugukorera ariko Imana ikavuga ngo ugomba gusa na Yesu kandi nusa na Yesu genda nk'uko yagenze ari ku musaraba umva icyakirije Yosefu 50 Yosefu abyara abahungu babiri inzara itaratera ababyarana na Asenati mwene Potifera umutambyi wo muri mudugudu wa Oni Yosefu yita imfura ye Manase ati nuko Uwiteka yanyibagije umuruho wanjye wose natewe n'inzu ya data yose haleluya hari Imana yicaranye na Yosefu imuhanagura amarira iramuhoza iramubwira ngo Yosefu don't cry
ngo wirira ndi kumwe nawe wibabara ndi kumwe nawe wibabara ndaguherekeje wibabara haraho nkujyanye tegereza wihanganye hari byo ndimo gukora umwana we wa mbere yabyaye yaravuga ngo uwiteka yanyibagije imiruho yose uwiteka yanyibagije iminyururu banyambitse uwiteka yanyibagije inyota uwiteka yanyibagije inkoni uwiteka yanyibagije igisuzuguriro uwiteka yanyibagije ibyo naboneye byose mu nzira umwana we wa mbere amwita Manase uwa kabiri avutse uwa kabiri amwita Efurayimu ngo nuko Imana yanyororokereje mu gihugu naboneye mu mubabaro haleluya kandi agakunda cyane iravuga ngo muri cya gihugu bambeshyeye muri cya gihugu nabayemo mubuyi Imana ihambereye umugisha ndazamutse nungereje Farawo ndazamutse mbyaye abana Imana inyororokeje mu gihugu naboneye mu mubabaro haleluya rero nimbabwira ko nkunda Yosefu murabyumva impamvu buriya uyu muhungu rwose yambereye umunezero mwinshi hari igihe twigeze kugenda turabana bapfushije ababyeyi umudamu umwe papa we yapfiriye rimwe na papa muri 63 hanyuma abandi papa wabo yapfuye muri 94 tuza kwicara turimo kuganira dusanga ku musozi w'iwacu abo ngabo twebwe twiciwe ababyeyi twarinze twicirwa n'abavandimwe ku musozi w'iwacu tuvukaho nitwe dufite imodoka nitwe dufite amadiplome manini hanyuma dufata icyemezo kuko turi abarokore turataha tujya iwacu dukoresha igiterane cyo kubabarira umusozi turabwira ngo aha twahaboneye umubabaro ariko muri iki gihugu Uwiteka yaduhereye umugisha turababariye haleluya kuko muri icyatumye Yosefu ababarira bene se nuko yageze aho arabona ngo ubuzima bwanjye ntabwo buri mu biganza bya bene data ibyo mwari mugambiriye kungirira byari bibi ariko Uwiteka bibyaje ibyiza njyewe navuye muri universite nari umwarimu nari maze kubona buruse ngiye kwiga muri Amerika nta gahunda nari mfite yo gukizwa ndagenda banyohereza rurindo muri Troncome kubera kuba icyo nkora soma bibiliya ndakizwa icyari kumbera umuvumo kimbera umugisha kuko nagezeyo nihebye nagezeyo ndakaye muzabaza abana nigishaga nigishaga neza mu ishuri nagira hanze nkakambya gahanga bakanyita question mark ko nigishaga icyongereza kibazo uyu musore ko ari umwana mwiza kucyagera hanze akijima gahikenya amenyu nahagararaga kuri pirie yaho kuri iryo shuri nkareba hejuru nkibaza umuntu abaho te muri iki gihugu hanyuma bukeye numva ikiganza cya Yesu ku rutugu rwanjye arambwira ngo how are you bandangije na mu finish tatoya ubu nibwo ntangiye kwandika ubuzima bwawe ngiye kukwandikira amateka mashya aho naboneye umuvumo aho naboneye umubabaro mpabonera umugisha mu mibabaro yanjye havamo agakiza mu gakiza kanjye havamo umuhamagaro kandi ibyo nashakaga kugeraho byose mbigeraho kuko ikintu cyatumaga nshaka najyaga numva nari mfite inzozi zo kuzenguruka isi ndi profesa numvaga umutwe wanjye ari uzanzenguruka isi Imana iravuga ngo sisi ushaka kuzenguruka nzayikuzengurutsa ugeze ahantu yizinukwa narazengurutse za Australia za Nouvelle-Zélande za Malaysia za Sri Lanka za Singapore za rugize rute ngeze ambwira Imana mva ni isinashaka gutembera ndayihaze ncira nterera borune ku rusumo iyindi uyishyire ku kivu indi uyitere ka gitumba indi uyishyire rusizi ugarukiriza anga maze imyaka 10 hafi nita ntagenda nkuko nagendaga Imana burya yumva gusenga kwacu ndetse ku ngu nyine ngiye kwirekura mu ngera nkajya ngenda ariko sinzagenda nkuko nagendaga kera hari igihe navaga mu rugendo nkaza nje guhindura imyenda ngasubira mu rundi anyway ntiwashaka gutembera isi yitembere noneho uvuga ubutumwa ngeze aho ndayihararuka ariko icyo nenda kubabwira njyewe iyo ntekereje Yosefu nibuka yuko aho abantu bari bagambiriye uzi umuntu ugambirira kuguhindura bure
turamuhindura bure yihebe barabidukoze arundi mugenzi wanje yari yararangije no afite amanota menshi baramutwara bamurenze filiya za mibiri sinzana wamujenye hepfiyo ngiyo waragenda bambe ntiyabona Yesu akajya agenda afashe memoire yari yaranditse nawe yari yabonye amanota 17 yanjye abonye 18 mes amis son memoire que vous voyez a une grande distinction ubwo yasinze baramurangije kigihugu cyari kize kwica abantu ariko gye nageze rurindo yesa arambwira to ya ntabwo uje hano gupfa ntabwo ari bakwice mu mutwe sindi bubyemere resurrect zuka ahubwo nk'ubuzima bushya nicare rurindo ndahakunda tekereza namaze imyaka 8 rurindo 5 muri yo nari mfite masters yo mu Bwongereza ariko nezerewe nezerewe umva niba hari ahantu nanezerewe ubuzima nicare rurindo nigisha abanyeshuri nezererwa kuba umwarimu mba the best teacher bakangota elite buri mwaka directrice angira prefet des etudes leta yanga kunsinyira ariko ndavuga nariko abo bantu ntabwo bazi who I am iyo Yesu yagucunguye iyo Yesu yaguhereye umugisha aho abandi baguhereye umuvumo iyo Yesu yakuzamuriye aho bakuvuze nabi iyo Yesu yagutuburiye aho bakwamburiye uricara ukagivuga ngo Yesu hari Imana Yosefu yagiye muri Egiputa aravuga ngo umwana we wa mbere aravuga ngo ndamwita Manase kuko Uwiteka yanyibagije imibabaro natewe na bene data uwa kabiri amwite Efurayimu kuko Uwiteka yamwororokereje mu gihugu yaboneye imibabaro haleluya ariko ubwo ngubwo ntawe Imana irimo kukaniriza nta kimana yaba irimo kukubwira hari igihe umuntu akwambura amafaranga hari kugira se ubwo wajwe nuko bakwambuye amafaranga henga nze gutekerere nkuremere inkwandi mani kabikora ugayugira se baragahora banyambura abantu bigeze kunyiba televiziyo arifite aga televiziyo gatoya banyiba aga televiziyo gato bamaze kukiba mbwira abantu je uziko abajura bari banyiba televiziyo rwose nti barewe kinguye rugi barayiba twari twibagiriwe mu rufunguzo sinzi ubuntu bamenye ko twarwibagiriwe mu munsi bari bwo batwiba Harabwe tiba kuje televiziyo nti aragenda ajya mu arambwe ati hano mpafite uru televiziyo rinazanye runini ampa ifite double yako nari mfite ngenda nibye hari igihe Imana ireka abantu bajya kuguca intege ikagira ati aha niho ndi bukunyuza uzamuka buriya nuzabona umanutse umusozi nuzabona n'umuntu amanutse umusozi ntuzamwivuge hejuru ntubuzaho Imana imujyanye kereka adafite Yesu hari igihe Imana ikumanura umusozi igiye kukuzamura usumbaho abantu bakibwira ngo uramanutse ngo shango baramuhejeje bakokubona umanuka mu kabande bakabona urarenze ariko nyuma y'imyaka nk'ibiri bakaza kubona uhagaze hejuru y'undi musozi uyisumba kugira ngo uzi ko wa muntu yararimo kuzamuka burya ngo yaranyuze mu kabande agenda hari ahantu Imana ikunyuza ifite ahandi kujyana haleluya kandi kenshi byitunyuzamo no kugira ngo duse na Yesu nimuzitegereza muri Bibiliya Bibiliya iratubwira ngo iyo mbabwiye ngo mubabarire si ukugira ngo mworohereze uwabahemukiye iyo mbabwiye ngo mubabarire si ukugira ngo n'uwaguhemukiye abimenye azaze kugusaba imbabazi oya Yesu yaravuze ngo impamvu mbabwira ngo mujye mukunda n'abanzi banyu mubabarire no kugira ngo muse na so mu ijuru Matayo 5:43 kugeza kuri 48 aravuga ngo igituma mbabwira ngo mukunde n'abanzi banyu ngo nukugira ngo muse na so mu ijuru kuko agushiriza imvura akavushiriza izuba ababi nabeza mu yandi magambo Imana yacu ihora ibabarira kwa ngo uriya yantutse ni mu mwihorere ndi kure cyane ntabwo biri bungereho ndamubabariye ikamugirira neza ikavuga ngo none namwe ni munyigane kuko ubundi umuntu aguhemukiye agushushanya mu ishusho ye iyo umwiganye uhinduka umuhemu nkawe iyo uvuze amagambo ubugiye gusa nawe niyo mpamvu bibiri tubwira ngo nimurakara izuba ntirikarenge mukirakaye yewe ni muri kamera yanjye ndarakara
ngira n'umujinya mwinshi ariko hari isomo nize sinjya nkurarana kuko iyo ngiye kuryama nkora check up muzabyige bizabagirira umumaro nujya kuryama ujye ubanza revising umunsi wose ureba aho wanyuze uzumirwa hari igihe usanga wagiye ukwiza agasamunyiga abamwe abanyamujyi ntabwo agasamunyiga mu kazi abaza agasamunyiga ariko mwapepe nkareba abaza agasamunyiga hara yeha barahari agasamunyiga agasamunyiga uragakanga kagatera ibintu bidahumura neza binukumva urakagira imana intuza y'agasamunyiga ntizagufata agasamunyiga imbwa ziwacu zajyaga zirukanga n'ubusamunyiga kuko twebwe twabaye ahantu haba amase menshi imbwa yakubitaga agasamunyiga yakirukankana kakayitera insecticide imbwa yamaraga iminsi yakwegera ukumva rero hari abantu bagenda bakwiza udusamunyiga bameze nk'agasamunyiga bagenda batera amaproduit adahumura hirya no hino hari igihe nawe ugeze nimugoroba ugasanga wabaye agasamunyiga ugasanga honyuze hose Imana ikakubwira ngo saba imbabazi uyu munsi wagenze nk'agasamunyiga wenda niba wicayemo nawe uyu munsi wiri ukwiza kwiza udusamunyiga utugirire neza uyu mugoroba wihanugira Imana ngo Mana mbabarire uyu munsi rwose nagenze nk'agasamunyiga kuko agasamunyiga iyo gateye umujinya karavubura nyine hari abantu rero natwe bameze gutyo nanjye ndimo hari rero umuntu abona umuntu ari pastori ari umwana mwiza akavuga ati ariko wewe rwose ni marayika ni intungane wapi ariko hari ikintu kimwe Imana yatugiriyeho neza yaravuze ngo ni murakara izuba ntirikarenge ngo murarane yondurwe mujye mwihana kandi umuntu niba yakubabaje mbere yo kuryama ubanze umudeleting ukande buto ya delete uvuge ngo Mana uyu nguyu yambabaje ariko ibyo yankoreye I delete ndabihanaguye ndamubabariye hanyuma uryame umeze neza uzi utaraye umubabariye ukanguka mu gicuku ugasanga yicaye ku museko ukongera ugasinzira wabyuka mu gitondo ugasanga yicaye ku meza muri breakfast yahagutanze wajya no kurya wakwibuka ko muri buze guhura ku kazi ukumva n'igifu kirizinze ntibirakubaho ubwo nuko utarahura n'abahemu Imana yarabinsobanuye n'izina mwira ngo nujya kuryama ujye ubanza udeleting abakubabaje bose unadeleting umutima ugucira urubanza ko uri gukwiza agasamunyika hanyuma buke umeze neza kandi nibigukundira usaba imbabazi cyangwa ubwira abandi uti rwose ejo nakwije agasamunyika ariko mumbabarire biriya n'umujinya nari mfite ntabwo mujye mwemera guca bugufi ntimukaba abagabo buriya rero abagabo impamvu ubona abagabo benshi baza n'iminkanya yari kuruta abagore uretse ko n'abagore musigaye muyizana ni stress n'imijinya tuba dufite tudafata umwanya ngo tuyirekure wicara imbere y'Imana ubwira Imana uti ntabwo nshaka kuryamana iki kintu ku mutima bampemukiye ariko sinshaka kuryamana ubuhemu mu nda yanjye nanjye harabona hemukiye unyuzeho kano gasamunyiga kukurarana umutima ugucira urubanza ariko biriya nabivugiraga iki ariko biriya buriya rwose kuki navuze biriya bintu ari n'igihe njya nigisha nkaza kwibuka ko ari byo navuze ntagombaga kuvuga umutima ukagukubita ariko ikimana ishaka idusaba kwihana no kubabarira no kugira ngo duse na data no kugira ngo duse na Yesu buri icyatumye Yesu ababarira bamubambaga nuko yagombaga gukomeza agasa na data aravuga ngo data mu ijuru turabimenyereye ni umuco wacu wanjye nawe n'umwuka yuko tubabarira abanyabyaha nubwo abangaba bampemukiye byagaheza nubwo bambeshyeye nubwo bangambaniye nubwo bangurishije nubwo bantereranye nge ndi Imana ndabababariye arangije aravuga ngo namwe rero bankurikira mujye musa nanjye duse na data haleluya ubundi muri Bibiliya muzabibona kenshi Imana iduhamagarira gusa na Yesu gusa na Yesu Pawulo aravuga ngo twebwe abamutumbiriye mu maso wacu hadatwikiriwe abo ni Abakorinto ba kabiri bice bitatu murongo wa 18 ngo tugenda duhindurwa buri munsi tugasa nawe ukugenda utumbira Yesu ukitegereza nkuko yabigenjeje ku musaraba ukavuga ngo mwami Yesu nanjye ndakora nkawe
uzasa nawe. Nutumbira Yesu uzasa. Bose bazamenya, se bazamenya kubana bare kubugome, de kubugome bitane Yesu. Urumva iyo tumbiriye Yesu biratubwira ngo nimutumbira Yesu muzasa nawe. Yohana mu rwandiko rwe rwa mbere mu gice cya gatatu akavuga ngo nimurebe urukundo ruhebuje Data wa twese yadukunze rwatumye twitwa abana b'Imana ngo kandi koko niko turi ngo bakundwa ngo uko tuzasa ntikurerekanwa ngo ariko niyerekanwa tuzasa nawe ngo ariko ngo uwifitemo ibyo byiringiro yiboneza nk'uko uwo nguwo aboneye. Haleluya, turashaka gusa na Yesu buri munsi tugasa na Yesu. Kandi abatubanjirije bose, reba Yosefu yasaga na Yesu kuko Imana yari yaramwegereye irabimwigishiriza. Ariko buriya nkunda Dawidi nawe yasaga na Yesu kuri byinshi. Muribuka yamaze imyaka igera kuri 12 umwami Sawuli amuhiga amutera amacumu ageza ahantu yarabanje ahungira kwa Kishi umwami Gata sanga ntibikora byahanda ajya mu buvumo ariko amaze kuba umwana yakoze ikintu cy'indashyikirwa. Avuga amagambo nakunze cyane, aravuga ngo ariko nimumbwire ndumva amaze kuba umwami, ndumva amaze kumera neza. Rekanye basomere muri Samweli wa 2:9, nta muntu wo mu muryango wa Sawuli umwe wajyaga ntera amacumu, nta muntu wo mu muryango wa Sawuli umwe wajyaga mpiga, nta muntu wo mu muryango wa Sawuli umwe washatse kunyica, nta muntu wo mu muryango wa Sawuli umwe wisha abatambyi kubera jyewe, nta muntu wo mu muryango wa Sawuli umwe wadukenesheje ababyeyi banjye bakaba impunzi, nta muntu wo mu muryango wa Sawuli, nta muntu wo mu muryango wa Sawuli waba wararokotse ngo umugirire neza. Nkunda ayo magambo. Samweli wa 2:9 aravuga ngo umwami aramubaza ati harya nta ukiriho wo mu nzu ya Sawuli ngo mugirire imbabazi z'Imana. Ntabwo ari imbabazi za Dawidi, ni imbabazi z'Imana. Nta muntu ukiriho mu muryango wa wundi wampigaga, nta muntu ukiriho mu muryango wa wundi wangiriye nabi ngo mugirire neza. Narababaye ubwo twajyaga kubabarira umusozi w'iwacu, nabajije mama ndamubwira niko mama nta muntu mu mbuma. Hari abantu bitwaga imbuma, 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 imbuma. Nta muntu wo mu mbuma muri ba bandi baje gukubita papa waba kiriho ngo mushake muhobere mubabarire nindangiza mugirire neza. Arambwira ati yateraga burya amaraso y'abantu ni mabi, ati imbuma se ziracyahorihiye. Arashakisha arambwira ati nta nimwe mbona, ati nta mbuma zikiriho zarapfuye zose. Ariko birumvikana ko ubwo zanganaga na papa kandi bikaba ari ejo bundi zari zarapfuye. Ariko uyu mutima Dawidi aravuga ngo nta muntu, nimumbwire ngo arashakisha harya nta ukiriho mu nzu ya Sawuli ngo mugirire imbabazi z'Imana. Uyu ni umutima w'Imana, izi ni imbabazi z'Imana, uyu ni umutima w'abantu b'Imana, uyu ni umutima wa Yesu. Haleluya. Muze gukurikiraho zabantu baravuga ati ariko hari umuhungu wa Yonatani, wa mucuti wanjye. Ariko buriya kugira neza ni byiza. Icyo gihe nabuze imbuma mbona undi muntu, hanyuma ndabona ibyo byose ubwo nagambiriye kumugirira neza, reka nshacyongirira neza ukuri uyu musozi. Ariko nawe yari yarangiriye neza. Icyatumye Dawidi baramubwiye ngo hasigaye Mefibosheti mwene Yonatani wa mucuti wawe, aravuga ati birahagije, ibyo ari byose mbonye umuntu ndi bushyireho imbabazi zanjye, mumbwirire Mefibosheti aze. Nibwira ko igihe babwiraga Mefibosheti ngo tingwino witabe Dawidi yaravuze ati agiye guhora buriya nyine baraguhoye Mefibosheti, usige useze usige uraze. Ariko yageze yarambwira ngo Mefibosheti ngiye kukugirira neza,
uzajyurira ku meza yanjye kandi nzagusubiza ibikingi bya sogokuru Sawuli ariko iminsi yose yo kubaho kwawe uzajyurira ku meza yanjye amugirira neza imbabazi z'Imana abatubanjirije reka mvuge undi umwe Stefano bagiye kumutera amabuye nkundi inkuru ya Stefano mu byakozwe n'intumwa igice cya karindwi murongo wa 60 ngo batangiye kumutera amabuye apfukama avuga ijwi rirenga ati mwami ntubabareho iki cyaha amaze kuvuga atyo bamutera ibuye rya nyuma arasinzira kuko hano batubwira ngo igihe bari barimo gukusanya umujinya nkundi jambo bamuvugaho mu gice cya gatandatu barimo gukusanya umujinya ngo barimo kumuhekenyera amenyo barimo gusakuriza rimwe ngo bitegereje Stefano igice cya gatandatu murongo wacyo wa nyuma 15 abiciye mu rukiko bose bamutumbiriye babona mu maso ha Stefano hasa na hamarayika isi yari yaguhekenyera amenyo wowe mu maso hagasa na hamarayika ukarabagirana bakavuza induru wowe gatumbira ijuru. Haleluya. Umva aha hari mibanga. Kuko iyisi ishinyika amenyo. Iyisi irabeshya. Iyisi iragambana. Iyisi irambura. Iyisi ariko nibazagushinyikira amenyo. Uzatumbira ijuru usena marayika. Ndetse mbere yuko bamutera mu yarabwe tumva ndabizi ngiye gupfa ni muri cyo mbanze mbabwire. Mbonye ijuru rikingutse. Mbonye umwana w'Imana yicaye iburyo bw'Imana. Ubundi oyahagaze nta nubwo yaricaye mbonye umwana w'Imana ahagaze iburyo bw'Imana ubundi Yesu aba yicaye ariko wagiye gutera Stefano amabuye Yesu yarahagurutse arababwira ati ndabona Stefano wagiye kumutera amabuye bagiye kumwohereza ngiye guhagarara ku muryango mukore mu ntoki mubwire ngo felicitation Stefano twakureba gusa na marayika igihisi yari gushinyikiye twakureba gusa na marayika igihisi yari kwanze twakureba gusa na marayika igihisi yari yakubeshyeye twakureba gusa na marayika igihisi yari yaguhemukiye felicitation uzamuka use na Yesu reka nsoreza hanga niba wicayemo hano ukaba wumva hari icyo umwuka arimo kukubwira nakubwira ngo uyu munsi niwo munsi wawe kwiyambura cya gihu kibuditse kuri wowe ahantu twakoraga irurindo habaga igihu twe twari dutuye hasi aho bitaga kugatwa noneho iyo wazamukaga kugatwa ugiye ku ishuri hari igihe hasi kugatwa no mu gasiza habuditse ikibunda habuditse igihu uko ugenda uzamuka umusozi wagera hejuru ugasanga izuba rirava hari igihe twicara hasi mu kabande Satani akagushyira mu bwihebe Satani akakwibutsa ibyo baguhemukiye Satani akakwibutsa ibyo bakwambuye Satani akakwibutsa ibyo bakuvukije Satani akakuririmbira indirimbo y'amaganya Satani akakuririmbira indirimbo y'ubwihebe ukajya ku nkombe z'imigezi y'Ibaburoni ukamanikaho inanga yawe Imana ikakubwira ngo zamukaho gatoya wazamukaho gatoya ugasanga izuba rirava hejuru y'umusozi jya uzamukaho gatoya ntukagube muri ibyo bibunda byo hasi y'umusozi ntukagume muri ako kabandi kabuditsemo ibihu zamukaho gatoya umurikirwe n'izuba ry'umusaraba Imana ibaho umugisha ariko niba wumvise Imana ivugana nawe zamuri kiganza dufatanye gusenga uyu munsi ubwira Imana ngo Mana mpindurira mvana mu isi y'ibyiyoni mvana mu isi y'ibihu nzamuraho gatoya mbone Yesu turagushimye mwamana yacu urebe ibiganza byose bizamutse imbere yawe kuri uyu mugoroba ntabwo nzi icyo wavuganye na buri muntu ntabwo nzi ibimuremereye ntabwo nzi bimuguye ntabwo nzi byamubase ariko uyu mugoroba turavuga kubohoka uyu mugoroba turavuga guhambuka uyu mugoroba turavuga gusana Yesu turavuga guhindurirwa amateka mana bamwe barahemukiwe bamwe bahemukiwe mu ngo aho bashatse abandi bahemukiwe aho bavutse abandi bahemukiwe aho bakora abandi bahemukiwe mu nzira bagenda abandi bahemukiwe mu buryo cyangwa ubundi buri muntu wese afite ibye rambura cya kiganza cyateweho imisumari igihe wari uri mu buribwe wambaye ikamba ry'amahwa umubiri wose bawukubise ukabumbura kanwa ukavuga ngo data ubaba bari ko batazi ibyo bakora shyira ayo magambo mu kanwa kawe baba barira babahemukiye baba barira babambuye baba barira bababeshyeye baba barira babacuje baba barira ababakora ibyo udashobora gusubiramo reka imbaraga zawe zikore muri riteraniro reka imbaraga zawe zihindura ubuzima reka imbaraga zawe zambike imbaraga ubwoko bwawe hasigaye izina ryawe rishyirwe hejuru ubwoko bwawe bunezerwe
ko ni mu izina ryawe dusabye umwami wacu Yesu Kristo. Amen.